Basoje mwese mwese mukurikira gahunda za BTN TV moya masaha rimwe atiye kubageza makuru hagiye kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Mu murenge wa Kinazi mu karere ka Ruhango umusore akekwa kwica se umubyara hamuteye icyuma. Abo wanjye yishe se akoresheje icyuma dudeshe inkweto. Umwana yaje kutubwira ngo nitutabare muzehe mbarare kumuniga. Mu karere ka Gatsibo umwe mu baturage baratabaza nyuma yari nkubi y'umuyaga ibasenye amazu yabo kuri ubu bakaba bari kurara hanze. Ngo nundi nayo nicaye hari hirya kuri voka n'abana ngiye kwambura umuyaga uturutse ruguru mbona imo kuza kubangura mu muhanda ivumbi ritumuka ritumuka uburaje ngiye kwambona igisenge kituye hari hepfo. Ubwo bikiba twahise twemera gucucumikisha abana kwemera kurara muri imbeho kuko ntabwo ndi kugomba kubigenza. Nabo bamwe mu baturage basizwe mu manegeka n'igikorwa cy'umuhanda wa Cyato Karambi mu karere ka Nyamasheke kuko bagiye gutwarwa n'inkangu. Inkangu twebwe tuyifitiye impungenge. Iyi mvura iguye tuba tuzi ko natwe turataha hepfo iriya mu kabande. Nabo nange ndanashaje ikintu gimba bajya n'abana banjye ahubwo bazatagwa n'inkangu. Rwanda amakuru yacu reka twereke kuba kuri uyu munsi Madame Jeannette Kagame yagaragaje ko abatuye isi bakwiriye kumva ko kuba abagore n'abana b'abakobwa bafatwa kimwe ndetse bagahabwa amahirwe angana na bagenzi babo b'igitsina gabo hari uburenganzira bwabo bavukanye. Ibi akaba yabigarutseho mu nama yateguwe n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku baturage. A woman once asked what the world would be today if the gendered obstacles that women and girls face in their development had never existed. Is the systemic controlling of women and girls the governance of women and girls' bodies and minds? Iyo umugore yabajije ati uyu munsi twese twari kuba tugeze he imbogamizi zose z'abagore n'abana b'abakobwa bahura nazo mu rugendo rw'iterambere zari kuba zidahari. Ese iyo mikorere yo gutegeka abagore n'abakobwa kugenzura imibiri n'ubwenge bw'abagore n'abana b'abakobwa n'isi yacu yahisemo. Abagore ntibacibwe intege n'akazi kari imbere. Uburinganire n'uburenganzira twavukanye kandi bugomba kugerwaho bukanabungabungwa. Iyo uburenganzira bw'umugore bwo gufata ibyemezo ashaka ku mubiri we buhonyowe, iyo uburenganzira bw'umugore mu bijyanye na serivisi z'ubuzima butsikamiwe, baba bambuwe amahitamo bafite avuze byinshi ku buzima bwabo. Abagore barahohoterwa mu buryo buhoraho kandi bararemwe mu buryo bungana kuva bavuka. Abagore bafite ubushobozi n'uburenganzira ku mahitamo y'ibyemezo bigira ingaruka ku buzima bwabo bingana n'iby'abagabo. Equally instrumental as men's judgments. Twerekeje mu ntara y'Iburengerazuba abaturage b'umudugudu wa Rwangara ni mu kagari ka Murambi ho mu murenge wa Rubavu mu karere ka Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba baratabaza bavuga ko ubuyobozi bukwiye kubafasha kurwanya ikidendezi cyahindutse indiri y'imibu igateza malariya mu gace batuyemo. Ni mu gihe ubuyobozi bw'akarere buvuga ko butari buzi iki kibazo bakaba bagiye kugikurikirana. Twishime Jacques. N'abaturage bo mu mudugudu wa Rwangara akagari ka Murambi umurenge wa Rubavu w'akarere ka Rubavu basaba inzego z'ubuyobozi ko zabafasha guhangana n'ikibazo cy'ayamazi ngo batazaturuka ngo yashaka kuri ikidendezi mu mudugudu batuyemo ngo akaba ari kubatera malariya. Ikibazo dufite ni icy'ayamazi. Ayamazi araturembeje, namwe muri kureba yatwaye imirima aho twahingaga hose yaratujyanye. N'ikindi imibu niyo yibera malariya iraturembeje, buri go burugo rwose rurimo umugwayi wa malariya. Malariya iraturembeje rwose, turi kuva mu nzu n'indembe gusa. Abantu bose umudugudu wose aho duturi sinakubeshya, ni malariya gusa. Na n'ubu malariya nandimo nandi gutitira magufa n'umushekoro ndahana meze neza. Ntabwo na rumwe wasangamo umuntu muzima, abarimo ari bazima harimo urwaye ari umwe. Nge mfite abantu bageze kuri batatu ari ndende gusa ndi guhora ndi kujyana kwa muganga. Bamwe harabona janye bagira igisenge ngeze mu murara barananiranwa n'uhereza banyuriza igisenge. Mbese ikigo nderabuzima nicyo kibizi kujya duhora tujya gufata imiti buri munsi. Bakomeza bavuga ko imibu yirwa muri aya mazi ngo bwakwira ikajya mu nzu z'abaturage. Imibu yose bayihishe mu mazi itaha nijoro rikaze gatera abaturage mu mago gabo. Umubu kuva hariya kuza hano mu rugo ndagisabwa ndarikindu kirekire cyane. Ikibazo cy'ayo mazi yabaturuka ni kivugwa rumwe n'aba baturage kuko bamwe bemeza ko bazahaturuka abandi bakavuga ko batahazi ngo ahubwo byagakwiye kumenywa n'inzego z'ubuyobozi. Aya mazi anaturuka nyine twumva yuko aturuka iraruguru ngo ni muri Gishwati.
Ahituzi byibuze ko mu meshi bizarangira akamya ariko yanze gukama aho kugira ngo akame yari yongereye. Ubwo rero ntiwareba yamaze atumereye nabi. Gamaze siko twatiye ko tiyo kuyobora iko gari kuva. Huko byobozi mu kwamenya iyo gakomoka bakagareba ubyo bagayobora natwe tukare ko twaga agahenge. Bakomeza bavuga ko ngo batewe impungenge n'ubuzima bwabo ngo gukuretse kuba bashobora guhitanwa na malaria ngo harabatoje amaze gutakariza ubuzima muri aya mazi. Abambere batangiye gupfa kandi nabandi baracyaza. Nuzi ko gatarenda kugenda none nejo ko ndacizera dufite. Oya harabishwe n'amazi barapfa barahambwa. Ariko naba n'ingwara ishobora kwica umuntu mu buryo butaraganyijwe nuko dufite mituweli yo kwivuza kwa muganga. Hagwemo abasore rwose abasore b'injana utarewe n'umusore uvuga ati ni umusore ugaragara ubwo twagiye kubera dubare indubi yagiye basi byarangiye umuka guhita gutoga. Nabandi bashobora guhitanwa na malaria nubwo buno nta urapfa yishwe na malaria kuko abaganga batubaye hafi n'abajyanama b'ubuzima kandi n'ubuyobozi bw'ibanze. Leta yashaka ukuntu yadufasha aya mazi ikagira uko yatugenza igashaka aho yayerekeza. Ku murongo wa telefone BTN TV ganira n'uwayisabye Veneranda umuyobozi w'abajyanama b'ubuzima mu kigo nderabuzima cya Murara yaduhamirije amakuru twahawe n'abaturage agira ati hari ikibazo cya malaria cyane. Nk'abashinzwe ubuzima mu Rwanda cyaratewe n'iki? Ni ukuvuga ngo nta mazi ashoboka bavuga ko ngo ari umugezi uturuka ariya kuri Bazilete. Yee naho wayobye amazi rero amanuka mu baturage ari nk'uko yenda wabona nk'ityo yatobotse nyine akamanuka ariya mazi anyura mu ngo akamanuka akajya ahantu mu kabanda agaforoma nyine ikiyaga. Yego nanone baracyashoka arahari. Nanone BTN TV ganira na Ishimwe Pacifique umuyobozi w'akarere ka Rubavu wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage yagize ati ntago ndamenya amazi ahari guturuka ubwo twabanza kureba amazi arava he. Biri ku rwego rw'umuturage kurwanya icyo kizenga cyangwa ni ku rwego rwacu? Hari byinshi byakorwa, hari ugutera imiti cyangwa se amazi kuyayobora mu bundi buryo ntareke. Mu bindi bivugwa n'abaturage ngo ni imitungo yabo yasikiriye muri aya mazi arimo imirima ndetse n'imyaka bari bahinzemo. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Arakoze Jacques Tuyishime. Reka twerekeze mu ntara y'Amajyepfo aho nyuma y'inkuru twabagejejeho bamwe mu barimo barimo n'umuyobozi w'ishuri wungirije ushinzwe imyitwarire mu ishuri rya Sainte Trinité de Nyanza batuye muri yombi bakekwa gukuriramo umwana w'umunyeshuri inda. Kuri ubu buyobozi bwakuyeho bamwe mu bayobozi b'iri shuri basimbuzwa abandi. Mahoro Samson. Nta cyumweru kirashira mu kigo cya Sainte Trinité de Nyanza hatawe muri yombi abarimu bagera kuri batatu ndetse n'umuyobozi ushinzwe imyitwarire muri iki kigo kubera gukekwaho gukuremo inda umwana w'umunyeshuri bari bashinzwe kurera ufite imyaka 21 kuwa kane w'icyumweru cyashize. Nibwo abo bombi bataye muri yombi bakekwaho gukora iki cyaha. Nyuma y'ibi byose byagiye bivugwa muri iki cyumweru kubera iki cyaha cy'aba bakoze bakekwaho cyo gukuremo inda umunyeshuri bari bashinzwe kureberera ndetse bigishaga. Umuyobozi w'iki kigo Sainte Trinité de Nyanza Usenga Umunemyi Jean Marie Vianney yakoze impinduka muri iki kigo aho yakuyeho komite nyobozi y'iri shuri kugeza n'umuyobozi w'iri shuri yirukanywe maze agatorwa komite nshyashya. Dr Usenga Umunemyi Jean Marie Vianney avuga ko ngo nk'ubuyobozi bw'iri shuri bakimara kumva aya makuru ngo bababaye cyane ndetse ngo biteye n'isoni kubona umurezi ari ukekwaho guhohotera umunyeshuri ashinzwe kurera. Avuga ko ngo nk'ubuyobozi bw'iri shuri ariyo mpamvu yahisemo no kwirukana komite nyobozi yakoranaga n'aba arimo bitewe nuko ngo batigeze bubahiriza indangagaciro z'imyigishirize. Nyuma y'inkuru twakiriye kubera kuwa kane itari imeze neza itari iryoshye na gatoya y'abarezi bane bijanditse mu bikorwa bidasobanutse ndetse n'umunyeshuri umwe byaratubabaje. Hanyuma kuri uwo wa kane ubwo nageraga hano nanjye maze kumva iyo nkuru nibyo nabonye harimo amakosa akomeye y'akazi yakozwe ku ruhande rw'abakozi bane ndetse habaho n'amakosa nanone akomeye yakozwe n'umunyeshuri n'amabwiriza agenga uburezi mu Rwanda. Kuri twebwe tubibona nk'amakosa akomeye navuga yuko ari comportement jugé contraire à la déontologie professionnelle d'éducation. Hindurirwa imirimo bazahindurirwa imirimo hagendeye ku bushobozi bwabo ariko muri service de discipline
twabakuyemo kubera yuko batabashije kujera iyo situation. Uyu muyobozi yasabye imbabazi ababyeyi barerera muri iki kigo ndetse n'abanyeshuri basanzwe bahigira, avuga ko ngo ibyabaye bitazongera. Iba ari nako yijeje abaharerera ndetse n'ubuyobozi bw'akarere ka Nyanza yuko ngo ibibazo byinshi byagiye bikunze kuvugwa muri iki kigo haba ibijyanye na discipline bigiye guhinduka, maze iki kigo ngo kigakomeza kurerera igihugu neza. Ababyeyi barerera hano mbari bo mperaho, reka mvuge ngo umubyeyi acumura yicaye, byabaye warabyumvise, nanjye nahise mbyumva ku bitangazamakuru, ntabwo byadushimishije. Na ndabinginze nibatugirire icyizere, umwana umwe waducitse ntabwo hazongera kugira undi uducika, gukoresha ingamba zose zishoboka ku buryo dukanira ku mpande zose hamwe n'aba bayobozi bashya twashyizeho. Bineza Anastasi, umunyamakuru wa BTN TV, yamubajije nimba kwirukanwa ku nshingano yari asanzwe afite naho byabihuriye. Inkuru zimaze iminsi zumvikana mu itangazamakuru kubera iki kibazo cya discipline nke igaragara muri iri shuri, cyangwa se kubijyanye n'inkuru yumvikanye muri iki cyumweru y'abarimu ndetse n'umuyobozi ushinzwe imyitwarire, bakekwaho gukuramo inda umwana w'umunyeshuri bari bashinzwe kurera, ariko aza guhakana ko atigeze yirukanwa, ahubwo ngo yahinduriwe izindi nshingano. Ntabwo negujwe nk'uko mubitekereza, kuko nari nsanzwe mfite imirimo ibiri, harimo umwe wo kuba Directeur General w'amashuri yego tatu utagatifu yose uko arane, hakabamo no kuba umuyobozi w'iri shuri. Ubu ngubu natoriwe inshingano zo kuyobora Direction General, nkurikirana umunsi ku wundi buri shuri mu rwego rwo kugira ngo tunoze discipline iranga aya mashuri yose uko arane. Hari Nshimire Jean Damascene, ni umuyobozi mushya wasimbuye uwari uriho, avuga ko ngo azanye impinduka, cyane cyane ngo impinduka azanye izo gukaza discipline y'abanyeshuri ndetse n'abarezi muri rusange. Ariko njyewe ingamba nzanye nkurikije komite bampaye, nkurikije abayobozi bampaye bazamfasha, abo bayobozi tuzafatanya nkurikije experience mfite. Iri shuri rigiye kuba intashyikirwa mu mashuri ari hano mu karere ka Nyanza, bitewe n'imbaraga nizeyemo, bitewe n'ubushobozi nizeyemo. Ntazinda Erasme ku murongo wa telefone, ni umuyobozi w'akarere ka Nyanza aganira na BTN TV, avuga ko ngo iri shuri ryagiye rigaragaza imyitwarire itari myiza haba mu banyeshuri ndetse no ku barezi, ngo nibakomeza kugaragaza imyitwarire itari myiza bazasaba inzego zitandukanye iri shuri rikongera rigafungwa. Nuko nana yo kubandikiraga no mu kanya twatikiriyo mu nama kugira ngo turebere hamwe imvo n'imvano y'ibyo bibazo byose, nibwo niyo indisipline irimo kugira ngo turebe n'icyakorwa. Rero icyo turi gufasha icyo kigo cyo nicyo ngicyo no kureba ese kuki iyo indisipline igeraho ngaho. Rero ikigaragara ni uko turi buhamagare ubuyobozi bw'ishuri bwaryo kugira ngo buganire ku myitwarire nk'iyo ngiyo igira ubwo igeze aho ngaho. Iki kigo cya Sainte Trinite de Nyanza giherereye mu kagari ka Butansinda, aha ni mu murenge wa Kigoma, cyakunze kumvikanaho discipline itari nziza ku banyeshuri, cyane cyane mu guta amasomo mu gihe bari kwiga maze bagatoroka ikigo. Bamwe mu banyeshuri b'abakobwa bagiye bumvikanaho basohoka mu kigo, ubundi bakarara hanze y'ikigo. Kugeza aho muri iki cyumweru humvikanye ko umwana w'umukobwa yafatiwe muri ghetto y'umwarimu, binakekwa ko ngo bari kumukuriramo inda, aho bavuga ko ngo umwarimu wamwigiye ishaga ari nawe wamuteye inda. Gusa ariko aba bombi batawe muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB, kuri ubu bakaba bafungiye kuri sitasiyo RIB ikorera mu karere ka Ruhango. Iyi ni BTN TV, nge ndi Mahoro Samson, ahanini mu karere ka Nyanza, ndi mu murenge wa Kigoma ku kigo cya Sainte Trinite de Nyanza, ndi mu ntara y'Amajyepfo. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye, reka twerekeze mu ntara y'Iburengerazuba, aho hari abaturage bavuga ko basizwe mu manegeka n'ikorwa ry'umuhanda Cyatoka Rambi mu karere ka Nyamasheke. Bakaba basaba ko bahabwa ingurane bakimuka aho batuye, kuri ubu ngubu bashimangira ko hakomeje gushyira ubuzima bwabo mu kaga. Ni mu gihe ubuyobozi bw'akarere ka Nyamasheke bwatangaje BTN TV ko abaturage bakwiye kwimuka, ibindi bikazakurikiranwa nyuma. Akimana Ernest: Mpango twebwe tuyifitiye impungenge, iyi imvura iguye tubatuzi ko natwe turatahe firiya mu kabande. Nabo nange ndanashaje ikintu kimbabaje n'abana banjye, ahubwo bazatabwa n'inkangu kandi batari bagira igihe cyo gu. Aba baturage bavuga ko mu ikorwa ry'uyu muhanda wabasize mu manegeka bagenzi babo bishyuwe bakabona ingurane z'ibyabo byangijwe, gusa ngo nabo basezeranyijwe ko bazabarirwa none imyaka irenze itatu bategereje amaso yaheze mu kirere.
Yimvura iguye tuba tuzi ko natwe turataha F3 mu kabande. Nabo nage ndanashaje ikintu kimbabaje n'abana banje ahubwo bazatagwa n'inkangu kandi batari bagira ikihe cyo kugira ngo barengane. Baraza bagura n'abandi baturage aho bakura gravier bamaze kuyigura. Baratangira baratwara gravier n'ubwange butaka bugenderaho. Buratenguka. Yewe batahaguze. Noneho rero nabahamagara bakanga kunyitaba. Baza bari ku muhanda nababaza ntese ko nange butaka bwanje bwagiye je nange mwampaye amafaranga nkuko mwayahaye abandi ngo tuzaba tubivuganaho ndategereza hashize imyaka itatu ngenda nabana kugira ngo hatagira umwana uza kwangirika kubera iki gikuko ubu uyu musize hano nawe ntukora ngo wirigwe impango twebwe tuyifite impungenge twebwe dutuye munsi yayo dufite ubwo yuko igikuko kizamanuka kikaturengaho hejuru ka ntabwo yavamo yahita pfa yamutwara rwose ikifuzo cyabo nuko bahabwa ingurane bagashyira umutima mu gitereko kuko ngo abenshi nibagisiga abana mu rugo baba bafite impungenge ko bashobora kugwa mu izo nkangu zacuwe nayo mazi bakaba bahasiga ubuzima muri make cyo nifuza ngewe nifuza ko banki isambu yanjye bakayisubiza nkuko yari iri inzu yanjye bakayubaka buranaha mu byumbi haramenyagurutse hose cyo nicyo kifuzo cyanjye umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Muhayezu Joseph Désiré asaba abaturage kubanza kwimuka bagakiza ubuzima bwabo mu gihe kiri kure cy'amategeko agena ngo babe bahabwa ingurane y'imitungo yabo ariko rero n'ikibazo cyakurikirana cya bene uko bagomba kuva muri high risk zone k'ubuyobozi niyo nshingano za mbere dufite none dusaba gukurikirana ikibazo cyabo kugira ngo icy'amategeko ateganya cyo kubungabunga imitungo yabo cyubahirizwe iki kirombe cyacukuyemo ratirite ubwo hakurwaga umuhanda wa Cyato Karambi muri 2020 nyamara bamwe mu batuye barishyuwe abandi ntibishyurwa basezeranywa ko bazabarirwa imitungo yabo nabo bakimurwa cyakora ubu ngubu ngo ntibagisinzira kubera ko batekereza kwimigwa ngo zishobora kugwa ikaba yabatwara ubuzima Akimana Ernest BTN TV ku Cyato mu karere ka Nyamasheke impango twebwe tuyifite impungenge twebwe dutuye munsi yayo dufite ubwo yuko igikuko kizamanuka kikaturengaho hejuru naho abaturage bo mu kagari ka Gakingo mu murenge wa Shingiro ho mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru baravuga ko hari inyubako zirimo kwangirika mu buryo bukomeye bagasaba ko zabyazwa umusaruro ni mu gihe ubuyobozi bw'akarere ka Musanze buvuga ko izo nyubako zahuzi hari ikigo cy'amashuri hakaza kwibasirwa n'ibiza maze abanyeshuri bimurirwa ahandi cyakora ubuyobozi bwashimangira ko hari gutegurwa uburyo izo nyubako zabyazwa umusaruro Gaston Irembere ni inyubako bigaragara ko zahuza ari ikigo cy'amashuri cyakora kuri ubu ntabwo zigikoreshwa iyo uganiriye n'abaturage bo muri aka gace nabo bemeza ko iki cyari ikigo cy'amashuri nyuma hacyubatse haza kujya hibasirwa n'ibiza biterwa n'amazi ava mu birunga hanyuma ngo muri aka gace haza kuba kwa andi mashuri abanyeshuri bigaga kuri iki kigo abariho bimurirwa maze izi nyubako zisigariraho nyuma yo kwimurwa kw'abanyeshuri bigiraga muri iki kigo ngo inyubako zasigariyeho ku buryo kuri ubu zatangiye kwangirika ndetse no kwangirizwa n'abagizi ba nabi bagenda bamenagura ibirahuri ndetse bagatubara n'izi nyubako ubundi bagatwara inzugi n'amadirishya kubera ko hashize imyaka myinshi izi nyubako zibereyeho zisa naho zitagira gikurikirana bombo byo biriho kuko nta abanyeshuri barimo yenda bacigiramo ntabwo ari kwinjiza amafaranga nyamuzigo ubwo ni amashuri gateye aho ngaho nta kintu bari gukora ubwo igihugu kiri gutekereramo kubera kiri kwinjiza ibihombo cyane natwe tubona yuko ari ibihombo byabayeho akarere gafite ibihombo n'abaturage natwe ubwacu tuhatuye tubona yuko ari igihombo tubifiteho urabona nk'aya mabati ari gupfa ubusa iyi nzugi byose nta kintu na kimwe kikirimo kizima aba baturage barasaba ko ubuyobozi bwafata umwanzuro kuri izi nyubako niba zabyazwa umusaruro mu bundi buryo kubera ko ngo zirimo gupfa ubusa kandi zaratanzwe akayabo k'amafaranga bari gupfa ubusa kuko amafaranga gagiye ahani menshi ubuyobozi bwo icyo twabusaba bashaka icyo bayakoresha nabo bakashyira ikindi kintu kirateza imbere igihugu natwebwe turagira ngo mwebwe uburyo mwatanga ubuvugizi akareba ikintu cyo bahakorera cyagira akamaro abaturage cyangwa n'inuza n'umurenge turasaba nyine kugira ngo baduhe intuza kugira nyine ngo aga mashuri nyine gamaze guca noneho barebe ukuntu babikoresha wenda abantu baze baracururizamo cyangwa wenda bakoreremo n'utundi tuntu tw'impande no hirya no hino hanyurwa abaketewe neza ni umunyamabanga nshingwa w'ibikorwa w'umurenge wa Shingiro yavuze ko izi nyubako zahoze ari ikigo cy'amashuri nyuma kiza kwibasirwa n'ibiza maze hafatwa umwanzuro wo kubaka ibindi byumba by'amashuri muri aka gace kugira ngo abanyeshuri n'abarimu bava ahantu hashoboraga gushyira ubuzima bwabo mu kaga
hagataho ngo ubuyobozi bukaba burimo kureba ko byashoboka ko zimwe muri izi nyubako zabyazwa umusaruro bitakunda hagafatwa indi myanzuro. Ibyo koko mu kagari ka Gakingo hari amashuri yari yarubatswe ndetse yageranye n'akagari kari gahari kagari ka Gakingo, byaje kugaragara ko rero hariya ari mu manegeka, aho iyo hagwaga imvura nyinshi wasangaga haba umwuzure wo kuzura ku buryo byateye rero impungenge ko ari amashuri ashobora kuzagira ikibazo akaba ashobora kwika cyangwa se akagwa akaba yagwira abanyeshuri. Haje gufatwa rero umwanzuro ko ari amashuri yakwimuka ndetse haza kubakwa inyubako nshyashya arizo ziri ku kigo cya Groupe Scolaire Gikoro. Ayo mashuri rero kuri Groupe Scolaire Gikoro yubatswe asimbura ayo ngayo yari ari aho ngaho kuri Gakingo kugira ngo abana batajya babura aho bigira. Muri urwo rwego rero ziriya nyubako zihari nk'uko mwabibonye, kuko n'ubundi ziri mu manegeka, ntabwo twavuga ko hari ibindi bikorwa biteganywa kuhakorera, kereka ibyumba nka bibiri biri ahagana ruguru gato bigaragara ko atari mu manegeka cyane. Hari rero niho duteganya ko abana barangije ikijyanye n'imyuga harimo nko kudoda dushobora kubegeranya hamwe bakaba bashobora kuzajya bakoreramo mu buryo bwo kubankadira ndetse no kureba ko bashobora kwiteza imbere hashingiwe kuri ku myuga bize, ariko ndetse n'abashoboye iby'ubukorikori bashobora nabo kuzajya bakoreramo. Umva rero icyo ngicyo kiri muri bimwe bizadufasha kugira ngo ibyumba byashobora gukoreshwa bibe byakoreshwa mu gihe ibindi hategerejwe ko twabona umwanzuro ujyanye n'icyo byakoreshwa, nimba ari ugusenywa cyangwa se niba byaba biri hariya wenda akareba ubundi buryo byatunganywamo ku buryo bidashobora kugira icyo byahungabanaho haramutse haje umwuzure nk'uko nari maze kubivuga. Abaturage baturiye hari izi nyubako kandi baranavuga ko igiteje impungenge cyane ari uko iminsi igenda ihita ari nako izo nyubako zigenda zangirika, ndetse n'ibikoresho bizubatse birimo amabati n'inzugi n'amadirishya nabyo bikagenda byangirika, hakiyongeraho ko na bimwe muri ibyo bikoresho abajura batangiye kubyiba bisa naho izi nyubako zitagira nyirazo. Aba baturage rero bakanasaba ko izi nyubako zacungirwa umutekano cyangwa se byanashoboka zikaba zabyazwa umusaruro ntizikomeze kwangirika no gupfa ubusa. Gaston Irembere, BTN TV. Namakuru ya BTN TV mukomeje gukurikira, mbibutsa ko kandi amakuru ari no guca kuri Facebook na YouTube ni BTN TV Rwanda. Makuru ya Afrika tuyakomereze mu ntare majyepfo mu karere ka Ruhango, ha musore uri mu kiro cy'imyaka 35 y'amavuko yishe se amuteye icyuma amuziza amafaranga ari yahawe muri VUP. Mahoro Samson. Aha ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Kinazi, ni mu kagari ka Rutabo. Humvikanye inkuru y'incamugongo, ni inkuru y'agahomamunwa y'umwana wafashe icyuma maze akica papa w'umubyara, aho yafashe icyuma maze akakimukatisha ijosi umusaza uri mu kigero cy'imyaka 92 bikaza kurangira ahasize ubuzima. Iyi nkuru yumvikanye mu mudugudu wa Mukoma, aho umukazana w'uyu musaza witwa Mukanyandwi Jeanne Darike uyatatse cyane avuze induru avuga ko ngo umugabo we ari gukubita sebukwe. Ibyatumye abaturage bahagera maze basanga uyu mugabo ngo afite icyuma ari gukerera se umubyara. Umugabo wanjye yishe se akoresheje icyuma dudesha inkweto. Ubwo nari ndi kwa mukuru wiwe hariya hirya, ubwo nari ndi gusekura umuceri arangije ngiye kubona mbona ansanzeyo anyambura ibyo nari ndi gusekura arabimanukana bijyana mu rugo ku musaza kubera ko ariho tuba. Arangije abigejeje mu rugo arabimena, amaze kubimena nanjye akamatira kujya mu nzu anse. Ntabwo twagiye kure, tumaze kwirukanka zo mu rugo zikinze kandi yari yabirangije tukumva umusaza arimo arahirita. Umwana yaje kutubwira ngo nidutabare muzehe mbarari kumuniga rota ntihagiye nsanga hari abaturage bahuruye rota abanga bari ahangaha. Ubwo njye nasanze nyine murumuna wanjye ari mu nzu yikengeranye atajyamo n'umusohora yanze gusohoka. Ubwo njye narwanye no kugira ngo wa muntu wakoze ibyo ngibyo adacika, nabonye ko muzehe yishe yapfuye nyuma.
Muzehe Ntambara Viseni uri mu kigero cy'imyaka 92 niwe bikekwa ko ngo yishwe n'umuhungu we aho yafashe icyuma maze akakimukirira mu ijosi bikaza kurangira mwishi. Mu nimba n'agahinda kenshi abaturage batuye muri aka gace ababajwe no kumva umusaza yishwe n'umuhungu we yibyariye. Kugana tuvuga ngo abasaza n'abakecuru turagowe tugiye kujya twicirwa n'abana twibyariye. Biraganyitse kuko umubyeyi ni umuntu ukwiyicubaye, ni umuntu wubahwa. Twese twabaye abana ariko kumva umwana yishe umubyeyi we yibyariye nkaba naramwibyariye akanshyira umuhogo agatinyuka akafata icyuma akankira ijosi biragayize cyane. Inkuru y'incamugongo twayakiriye nabi. Umusaza ku wa gatandatu yari afite umwuzukuru we wabatijwe yego rwose aba umunsi mukuru mwiza arababwira ati jyewe simbashije gusohoka ariko abari mu munsi mukuru munsengere. Gusa ariko bamwe mu baturage batuye muri aka gace bavuga ko ngo uyu muhungu ukekwaho kwica se witwa Mbarorende Jean Marie Vianney ngo yigeze kugira ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe bagakeka ko ngo ibyo yakoze yabaye bikoreshejwe n'ubu burwayi. Gusa ariko nanone bavuga ko ngo yari amaze igihe kinini yarorohewe ubu burwayi atakibufite ngo ahubwo intandaro y'aya makimbirane yo kugira ngo yice papa w'umubyara byaturutse ngo kuba papa we abona amafaranga ya VUP ageneye abasaza ngo ariko ngo agahora buri munsi ashaka kuyamwaka uyu musaza nawe ngo akayamwima. Hari abazira ngo amafaranga n'ubundi numvaga benshi bavuga ngo kwezi muzizaga amafaranga amwamburaga kandi ngo niryo jambo yahoranaga mu kanwa ke ngo yahabaga amubwira ko azamwica. Icyo nasabira uyu nguyu uyu mwana wishe se gutya nawe yari akwiye gupfa. Namusabira gupfa kuko ubungibi umwana utinyuka kwica se ni mubi. Mwamusuzuma mukareba ko ari uburwayi cyangwa ari ubugome yakoresheje. Yego musaza wanjye tuvukana mu nda kwa iyo wishe papa. Ku murongo wa telefone umunyamakuru wa BTN TV yavuganye n'umuyobozi w'akarere ka Ruhango Habarurema Valensi maze avuga ko ngo uyu musore ukekwaho kwica se ngo yatawe muri yombi n'inzego z'umutekano kuko kugira ngo akomeze gukorwaho iperereza. Amakuru y'ibanze yatubwiye yuko afite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe ariko ibyo ngibyo byemezwa n'abaganga ubwo bizemezwa n'abaganga mu gihe navuga cy'inkiko zisanzwe. Biracyari mu iperereza rero rizagaragaza niba koko arwaye cyangwa. Muzehe Ntambara Viseni uri mu kigero cy'imyaka 92 umurambo w'uyu musaza waje kujyanwa mu bitaro bya Kinazi naho umuhungu ukekwaho kumwica kuri ubu yatawe muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB rukorera muri aka karere ka Ruhango. Iyi ni BTN TV njye ndi Mahoro Samsoni ahanini mu karere ka Ruhango ndi mu murenge wa Kinazi mu ntara y'Amajyepfo. Mahoro Samusoni reka twerekeze mu ntara y'Amajyaruguru aho abaturage batuye mu kagari ka Giko umurenge wa Bushokiyo mu karere ka Rulindo bavuga ko babangamiwe no kutagira umuriro w'amashanyarazi ibyo bashimangira ko bikomeje guteza umutekano muke muri aka gace by'umwihariko hakabaho ikibazo cy'ubujura bitewe no kuba mu masaha y'ijoro haba hatabona. Abaturage basaba ko bakegerezwa umuriro w'amashanyarazi. Janvier Kamanzi Semigabo. Nk'ubu njyewe kunyibeje ubundi ni ukubera ko nta muriro nari mfite. Bapfumuye inzu bahera inyuma barapfumura binjira mu nzu sinabimenya barinda bagenda nta nubwo namenye n'ukuntu babyibye nabibonye mbyutse. Aba ni bamwe mu baturage mu kagari ka Giko murenge wa Bushokiyo mu karere ka Rulindo bagaragaza zimwe mu mbogamizi bahura nazo ko batagira umuriro w'amashanyarazi akaba ari bimwe mu bibakoma mu nkokora mu nzira y'iterambere. Bitwangiriza ibintu byinshi cyane. Nk'ubu hano telefone mba mfite telefone ariko nk'ubu bibitse mu rugo kubera ko gucaginga aba ari ikibazo tuba twumva tubonye n'umuriro twagize ikindi tuwukoresha cyo kwiteza imbere. Tuba twabona umuriro dufite ariko ni nacyo kintu tuba dushaka. Reba nk'iki giti twagitinye tuvuga ngo wenda twiteranye tuza n'umuriro ariko kubigerageza no kubisaba bikomeza kwanga twacitse intege ubwo turindiriye igihe wenda bazashakira kwawuduha. Twajyaga twadukuje ibyangombwa by'ubutaka nibwo ibisabwa byose ako bakatubwira ngo umuriro ntabwo bemere gukomeza kuwutanga ngo babaye bahagaritse gutanga umuriro twese tudacika intege duhenda bigatuma n'ubundi natwe turaha tudacanye gucana udutadowa ntabwo bikibaho. Iterambere dufite ni iry'umuriro niyo mpamvu twumva ko buri wese yagera yabona umuriro. Nta tumanaho tuba dufite byemewe bitewe n'uko nta muriro tuba dufite. Akenshi telefoni ishobora no kujya kumara icyumweru idakora wabuze umuriro cyangwa se n'ubundi nijoro umuntu agenda agwa ku gisika kubera ko nta muriro uhari ashobora gucana.
batwijeje ko mbere gutura perezida wa repubulika bazatugezaho umuriro tuzaba dufite umuriro tuzongo tuzamutore baraduhaye umuriro kandi mu by'ukuri rwose umusaza ntacyo twamushinja yatugiriye neza yaratworoje amatungo byagiye byenda gucyo yaduhaye igira inka abatishoboye batangiye mituweli mbese ntacyo twamushinja tuzongera tumutore ntatugezaho iterambere ry'amashanyarazi tugacana tugacaginga tukareba amateleviziyo tukareba ibera mbere byari bimeze nk'ubu ngewe kunyiba ejo bundi ni ukubera ko nta muriro nari mfite bapfumuye inzu bahera inyuma barapfumura binjira mu nzu sinabimenya barinda bagenda nta nubwo namenye n'ukuntu babyibye nabibonye mbyutse ibikoresho byo mu nzu byose barabitwaye amasafuriya ibiryo baramenye ibindi babirira mu kinani bimwe niho nagiye narura ibiyiko nibyo nabashije kubona ibiyiko ibindi byose barabitwaye amasafuriya ibidomoro nakoreshaga narapimaga byose baratwaye bakomeza basaba ko bakwegerezwa amashanyarazi nabo mu kwikura mu irungu ariko ubu tubonye umuriro rwose byabakahebuje twaze turashira ibikumwe bibiri kuri izi mbogamizi Mutuyimana Jeannette umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bushoki avuga ko bamaze igihe muri gahunda yo kwegereza amashanyarazi abaturage no bakifasha kuyageza mu ngo zabo barasabwa nyine gukurura ku nsinga z'amashanyarazi aho zageze bakayageza mu ngo zabo kandi batishoboye twara bafashije n'itegeko 37 ese utwo muri imihigo y'umwaka twaranazirengejeho ubwo rero urumva niba umuntu atuye muri site y'imiturire deja leta ikaba yarahagejeje umuriro w'amashanyarazi icyo asabwa ni ugukurura akayageza mu nzu iwe iyo nta bushobozi bwihuse ahita abona leta yashyizeho uburyo ko abaturage bakopa za cash power cyangwa se nawe akaba yajya mu itsinda yarasa ku ntego akagura insinga zisabwa n'ibindi bisabwa ariko icyo nakwizeza cyo ni ukukubwira ngo leta izakorera instalasiyo buri muturage mu rugo rwe ntabwo bishoboka amashanyarazi arahari cyangwa amashanyarazi arahari gusa wenda kukubwira ngo buri rugo rw'umuturage arimo birashoboka ko bose batayafite ariko urabisaba iyo leta yamaze kuhageza igikorwa remezo igisigaye ni uko buri wese ayageze uyu muyobozi akomeza avuga ko ubukangurambaga bamaze iminsi bakora bijyanye no kwihutisha gahunda ya leta y'imyaka 7 izasozwa mu mwaka 2024 mu ginego yayo ari ukugeza amashanyarazi ku baturage bose hariho ngo abagifite imbogamizi mu gukurura amashanyarazi bakwegerozi abacikanywe bagafashwa Rakoze Janvier Kamanzi Semigabo reka twerekeze mu ntara y'Iburasirazuba aho umuturage witwa Nsanganiye utuye mu karere ka Gatsibo ni mu murenge wa Gitoki mu kagari ka Rubira mudugudu wa Gakiri hatabaza nyuma yaho inzu ye itwawe n'inkubi y'umuyaga kuri ubu hakaba ari kurara hanze n'abana be ibyo hasaba inzego z'ubuyobozi ndetse n'abagira neza kuba babatabara inkuru irambuye na Umuyange Jean Baptiste ubwo bikiba twese twemera gucucumikisha abana kwemera gukorera muri imbeho ko ntabwo ngomba kubigenza uyu ni umuturage witwa Nsanganiye utuye mu karere ka Gatsibo aratabaza nyuma y'uko inzu ye yabanagamo n'abana be bagera kuri 7 itwawe n'umuyaga kuri ubu bakaba bavuga ko badafite aho kwerekeza nk'uko bisobanurwa n'umugore we ibi byabaye ari mu rugo njyewe nitwa Nyiramakane Angelique hano ni muri Gakiri akagari ka Rubira umurenge ni wa Gitoki ejo byari nka saa sita n'indi minota irengaho mike wanundi nayo nicaye hari hirya kuri voka n'abana ngiye kwambura umuyaga uturutse ruguru mbona imo kuza bikubangura mu muhanda ivumbi ritumuka ritumuka uburaje ngiye kora mbona igisenge kituye hari hepfo n'imodoka ziri mu muhanda zagendaga ziba zirahagaze ndebye epfo mbona ntari igisenge kigize ngo kiregutse kiriya kigaruka ikintu yagisubiraho bega bitubera nk'igitangaza ni nge wari unahari njyenyine basaba inzego z'ubuyobozi ndetse n'abagira neza batandukanye kuba babafasha bakabona uko basubira muri inzu yabo nyuma y'uko bibaye twageze imbogamizi y'aba bana biba ngombwa kugira ngo tujye kubacumbikisha twinjiye n'umugore wanjye dusigara turayemo uko nakomeza twagomba kubigenza twifuzaga ko abagira neza n'ubuyobozi bwa leta bwaduhufa bwo kugira ngo twongere kugaruraho igisenge no guhabwa ubufasha bwo kugira ngo twongere kugaruka muri iyi nzu iki kibazo turimo kubasaba kugira ngo mudufashe mudukore ubuvugizi n'ubufasha n'ubutabazi kuko nta bundi bushobozi dufite kuko twabigenza kwifuje kumenya niba ubuyobozi bw'uyu murenge wa Gitoki aba baturage basanzwe batuyemo hari icyo bashobora kubafasha maze ku murongo wa telefone tugerageza kubavugisha gusa inshuro zose twabahamagaye ntibigeze batwitaba kuri telefone yabo ngendanwa dore ko na bamwe mu baturanyi b'aba baturage bavugaga ko bakeneye ubufasha dore ko ngo basanzwe batanishoboye ubufasha bakenewe ni iby'isakaro
natwe baturage tukagira inkunga tumuteraho ariko isakaro ryabonetse igiteye ubwoba n'iki kibazo cy'abantu bavandimwe bari maha n'abana bafite badashoboye kugira aho bacumbikira mu minsi irenze uyu munsi leta akabaye igira ikibafashamo ikibazo bahuye nacyo natwe kitaturetse nk'abaturanyi babo. Iyi nkubi y'umuyaga yibasiye aka gace bitunguranye yangije inzu z'abaturage zigera kuri eshatu harimo n'iyi y'uyu muturage yangiritse bikomeye akaba ariyo mpamvu akomeje kuvuga ko kubona aho aba ndetse n'abana be bimugoye akaba ari aho kwiyambaza abagira neza. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu karere ka Gatsibo. Turacyari mu makuru yacu hano kuri BTN TV. Umuturage witwa Karinaryo Foste utuye mu murenge wa Kacyiru ho mu karere ka Gasabo aratabaza nyuma yaho umuhesha w'inkiko atesheje agaciro ho umutungo we aho umugena agaciro yaratangaje ko umutungo we uzagurishwa miliyoni 150 umuhesha w'inkiko akawugurisha miliyoni 90. Dahiro Valens Papi afatanyije na Rimingabo Nziza. Uyu ni Karinaryo Foste umusaza usheshe akanguhe utuye mu murenge wa Kacyiru mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali arimo gutabaza inzego zitandukanye nyuma yaho umuhesha w'inkiko witwa Maitre niwe mwungeri Francine atesheje agaciro umutungo we ngo ikindi akawugurisha hutihuti agamije kuba yakuraho indonke yitwarira. Impamvu y'iki cyamunara cy'umutungo wa Karinaryo Foste ni nyuma yaho we n'umugore we batavugaga rumwe bikaba ngombwa ko biyambaza ubutabera ngo babe babasha guhabwa gatana urukiko rukanzura ko imitungo bafitanye bagomba kuyigabana mu buryo bungana dore ko banafitanye imbyaro zirindwi. Mu ijwi rye Karinaryo avuga agahinda yatewe n'uyu muhesha w'inkiko wagombaga kumugurishiriza umutungo aho umutungo ufite agaciro ka miliyoni 150 ngo umuhesha w'inkiko akagurisha miliyoni 90. Yagize ati icyemezo cy'urukiko kivuga ko kuko nasezeranye n'umugore ivangamutungo risesuye tugomba kugabana ibyo dufite 50%, yaba imitungo itimukanwa yaba n'iyimukanwa. Iyo tutashobora kumvikanaho bikagurishwa tukagabana amafaranga nabwo 50%, 50% umwumwe. Umuhesha w'inkiko naje kujya kumushaka nyine yinjira mu kibazo cyacu cyo kugira ngo turangirize nyine urubanza atugabanye iyo mitungo. Tugira amasezerano twamaze kuyagirana antuma umugena agaciro ngo aze arebe iyo mitungo ayigendera agaciro. Imitungo rero igizwe n'amazu n'ubutaka byose yabihaye agaciro ka miliyoni 153 n'ibihumbi bigera kuri 350. Ambwira ko ayo mafaranga umugena agaciro yagennye ari make. Arambwira ati noneho ongera umutelefoni kuko ibintu akibifite muri mashini amafaranga yongere bive kuri miliyoni 153 900,000 abigire miliyoni 200. Niko nabigenje rero umugena agaciro ndamutelefona maze kumutelefona ndabimuganiriza ariko arabyanga. Umuhesha w'inkiko rero arambwira ati aya mafaranga ni make ntahanye n'imitungo. None se turabigenza dutati shaka undi mugena agaciro iyi akore ku buryo haboneka miliyoni 200. Ndamubwira nti nta mafaranga yandi nsigaranye yo guhembo cy'undi mugena agaciro ntahubwo nugurisha uhere ku mafaranga umugena agaciro yerekanye miliyoni 153 ntuzagiye hasi yayo ntandukana tubyumvikanyeho dutyo. Nuko cyaje kuntangaza rero nyuma yaje kuntelefona nsaba amafaranga 14,000 byo guhitisha amatangazo ku bitangazamakuru muri ya minsi 15 ngo nyir'imitungo yagombye kwanga ubwo bugure akaba yabitangira ikirego mu rukiko imitungo ye akayisubizwa cyamunara igaseswa ahubwo we yagiye abimpisha. Icyamunara cya mbere nta wakijemo, icya kabiri nta wakijemo ariko ubwo ntiyabimbwiraga ko yashyize ku cyamunara. Icya gatatu nabwo ntiyabimbwiye ariko cyajwemo ngo n'abaguzi babiri, uwa mbere agereka miliyoni 65, wa kabiri agereka miliyoni 96,000 550,000. Icyani ikindi kintangaza mbonamo ko ari n'ubugambanyi yangambaniye
ntabwo yigeze ibyo byose abimbwira kuko ntiyigeze ambwira mu masezerano twagiranye wenda ngo tubiganire ngo ambwire ati iyo tugurishije muri sisiteme ntiwishimire ubugure inyungu zabaye izo wahaguze ntekereza ko haba harimo ubwo bwambanye kuko byonyine kuba yarampisha ubwo bugure na nyuma y'uko agurishije nkamubaza niba yaragurishije akambwira ngo ndi burebe muri mashini iminsi itatu igashire n'igashira akambeshya ngo natashye naniwe ngo sinigeze ndeba muri mashini ku bukurikiyeho ati nabyuke nze njya kwa muganga narembye ku munsi wa gatatu bigahura n'iminsi cumi n'umunani yagurishije arambwira ngo ari ku kirere agiye gutabara ukabona rero umuntu nk'uwo ugenda ugukwepakwepa aguhisha ibyo agomba kukubwira ahubwo nk'aba amushyize mu kazi ukabona ko ari ubugambanyi buri hagati ye n'uwahaguze igikurikiyeho ntabwo twagurishije muri bwa buryo wenda bw'uko naba mfite nk'ideni ry'ibigo by'imari cyangwa irindi deni ry'umuntu runaka ngo wenda habe hashyirwaho igitutu cyo kuvuga ngo ibi mitungo ko yari ingwate turihutira kugira ngo tuyigurishe twishyure ideni we wari urimo njye nta muntu nari mfite iyi deni nagomba kugurisha nitonze n'umugore wanjye n'ubundi ntawe dusaba ntawe dutunzwe n'iyi mitungo twari dufite tukagurisha twitonze tukagabana tukagira amasaziro meza ntidusaze twandavura twabuze ibyaca mu maherere tubitejwe n'umuhesha w'inkiko utugambanira ibi byatumye tuvugana ku murongo wa telefone na metero niwe Mwungeri Francine mu ijwi rye avuga ko no kuba aya mafaranga barayabonye miliyoni 90 ngahari ntibayakesheje Uwiteka Nyiringabo ahubwo wagize amahirwe n'imanza atashimira nubwo ko ntabwo nagize yagize amahirwe ku nshuro ya gatatu niyo haboneka miliyoni 50 yari kuzakira itegeko rivuga ko ku nshuro ya gatatu wakira umuguzi ubashije gutanga menshi kurusha abandi imana bibayemo kuko na 50 yari kuzakira ntawabasha ntashobora kuzanga nawe ntawabasha ashobora kuyanga ku murongo wa telefone twagerageje kuvugana n'umuyobozi uhagarariye urugaga rw'abahesha b'inkiko b'umwuga kugira ngo tumubaze icyo yaba agiye gufasha uyu muryango ugaragaza icyo bita akarengane wakorewe n'uyu muhesha w'inkiko ntitwabasha kumubona ariko ubwo bazagira icyo badutangariza tukazabigaruka mu makuru yacu ataha ni inkuru ya Remi Ngabonziza mu ijwi rya Ndahiro Valens Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali naha dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha reka mbashimire cyane mwese twabanye muri aya makuru mwari kumwe nanjye Liliane Iradukunda Imana ibarinde